Somos irmãos Santos, né? Ego. Muzima busanzwe amazina yanjye nitwa Mutoni wa Serious muratubona ariko uyu munsi nkaba nishimiye kuba nabaha amateka ku buzima bwanjye naba naranyuzemo mbere y'uko ntibwa inda yego nakuze iwacu ndi umwana w'umukene yego gusa suko nta kintu twari tubuze mu rugo buri kimwe nabashaga kukibona ubwo rero mu kubyiruka kwanjye nakuze ndi wa mwana wiyumva yumva nkagira amakupure ngenderamo mu gihe cy'imyaka 15 n'itandatu nicyo kigero nari ngezemo hari ibintu bijya bitanga adolescence nkumva ko nyine muri iyo minsi ari njye uri guciringa urya hitinge na bagenzi banjye twari abanyeshuri urabizi urugomo rw'abanyeshuri tujya twigira ku ishuri tukajya mu zindi gahunda kwiga nyine tukabyihorera hari abakobwa inshuti yanjye twakundanaga aho kujya twiga tukigira mu tubari tukajya kunywa ubwo nigaga kabiri mu cyumweru kwa mbere no kwa gatanu yabaga ariyo minsi yanjye yo kuba nakiga ngeze mu myaka 19 ubwo nari mfite famiye nyine i Kigali biba ngombwa ko ngenda kubasura ubwo nabo barafite abakobwa nabo bari niga duhura mu ubwo buryo turamenyana biba ngombwa ko mpura n'umutipe twari inshuti ne nk'uko turakundana igihe cyajya turaryamana ntera inda ariko mu gutwara inda kwanjye nta bintu birenze nigeze mpura nabyo bibi nunga urubyiruko bavuga ngo batwaye inda ngo babanyeho nabi n'ababyeyi babo gusa nkimara kumenya ko ntwite njye nagiye nk'umuntu ugiye ku ishuri mfite mfata izindi gahunda nigira mu kazi ko mu rugo ababyanjye ubwo bari bazi ko ndi ku ishuri nubwo umutipe wari waranteye inda ntabwo twe tukibasha kuvugana kuko ubwo nayo yumvishaga ko nyine ndi ku ishuri noneho ubwo ngubwo inda igeze mu mezi 6 ndatahanjya mu rugo mbwira umubyeyi ko ibintu byagenze gusa nyine nubwo mama nabimubwiye nasanze umuhungu wanteye inda we yari yarabimubwiye mbere mama arambwira ati se kuki utabimbwiye ko ibi byose bitari kuba byakubaho tube wajya no gukora akazi ko mu rugo gusa urabizi kubwira umubyeyi ko nyine utwite ni ibintu bigoye kandi ababyeyi bose si bamwe hari umubyeyi abibwira bikaba byaba ikibazo hashize igihe nk'ukwezi mu nda ifite amezi 7 nkajya mbona mama ntabyakira kamwe ngo akwiye kujya nk'ahantu ngo ukazagaruka warabyaye ngo mba mbona atari byo ubwo ibyo nabyo bikambabaza ariko nkereka ko mama nkamwe ko ibyo ambwiye nta kintu bimbwe bitanamfasheho nkakora buri kimwe kugira nshimisha umubyeyi ubwo ngubwo rero nakurikije amabwiriza yo kwa muganga nkajya nipimisha umuhungu nawe ntabwo yigeze anterana yambaye yambereye imfura aramfasha ndabyara umwana agize amezi 3 ubwo umuhungu nawe aramanza akakureka kare imyitwarire yawe uburyo witwara mu ikaritsiye ni iki ubwo ngubwo muri ayo mezi 3 umutipe twese tugenda turabana umwana ageze amezi 6 biza kuba ngombwa turashwana nsubira mu rugo hashize nk'ukundi kwezi nabwo arampamagara turongera turabana gusa icyo mbwira urubyiruko ntibiyumvishe ko ngo gutwara inda ngo abe ari igikuba bihebe bo ni ukwiha icyizere muri akumva ko ibibaye n'undi ejo byamubaho nta mpamvu yo guseka bagenzi babo ngo twaba ari abaratwite ngo babyariye iwabo ntago aba ari byo nimba utwara inda iwanyu ukabona umuhungu mutarimo muhuza bera umubyeyi umwana mwiza umufashe muri byose nawe ureke kwigira ikigwari barakuvuga bikarangira kandi iminsi ukicuma ikindi kintu wabagiraho inama kuba ubyanye n'umutipe kumva ko ubuzima bwawe icyizere cyawe kirangiye ukigira indaya ntago ari byo ngo witeshe agaciro ahubwo gumyaho icyizere muri wowe ubwo ngiye mu kazi ko mu rugo naragiye mabuja ntabwo yari abizi n'undi muntu wari unjyanyeyo yari umumere ufite abana babiri ariko yari wa mumama wumva ikibazo cy'umuntu witonda ndagumya ndabimuhisha gusa nyine akajyaho nawe ukuntu umuntu utwitagira intege nkeya umunsi umwe arambaza ati siko mba mbona utameze neza ufite ikihe kibazo mubwiza ukuri umubyara gumya mba hafi nawe akajya mfasha n'indi mirimo uwo mumabuja ngira inama yo gusubira mu rugo aranamperekeza wumve ko maze no kubyara nawe yawe yaje kunsura niyo mpamvu rero nta kuntu urubyiruko wakerana ikibazo cyo ngo uhishe uwo muri kumwe we yaje kubimenya ko utwite yego mabuja yabimenya ate
Rana indako iminsi igenda yicuma niko indi igenda ikura kandi hari byinshi ugenda ubibona nk'uko utetse hari ibiryo biba bitari bukunyure ukateka nk'umuceri ukaba waruka cyo kagira izindi ngaruka kugira imbaraga nkeya nk'umuntu w'umumama uba warabyaye abasha kuba yakubona icyo gihe akaba yatuye umwana we afite ikibazo reka mubaze numva siko ibyo nkeka ari ukuri inshuro zatumye akuvumbura byagiye bigenda bite njyewe kugira ngo amvumbure yigeze nakundaga ntwite niko nakundaga ibijumba ambwira ati njyewe nkunda ibijumba ari byo mujye muhaha muteke njye nzajya nteka ibijumba ubwo yari wa muntu ukunda ku mafaranga akambwira ati njye uhaha icyo ushaka ariko buri munsi akabona ko nkunda ibijumba ntabwo nabigaga bitetse narabyotsaga ubwo umunsi umwe amazi mu ikaritsiye arabura ntuma kuvoma ari mu gitondo nka saa moya saa saba zigera ntaragera mu rugo nagiye ntura kubera imbaraga nkeya aza kundeba arambwira ati se urarwaye ndamubwira ati ntabwo ndwaye ariko ndumva mfite imbaraga nkeya ubwo uwo munsi ni bwanyagiye arambaza ati se nta mutipe mwaba mwarabonanye urumva ari inigana yaje ambwira imutipe nyine mukaba mwarakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ntabwo namuhishe namubwije ukuri namubwira ati ndabizi neza ko naje gukora hano ntwite nubwo nabashije kubigwisha nabonaga ko niyo mbikubwira utazangiye icyizere ngo umpe akazi ubwo munsi mubwiza ukuri nyine amfasha muri ubwo buryo nk'umubyeyi nawe niyo mpamvu mbwira urubyiruko ngo mutinyuke mwitinye uwo muri kumwe ko ntubuze uzagufasha mu bihe biri imbere yishimiye gukoresha umuntu utwite yego ntabwo byamubangamiye yambwiye ati nende umubyeyi nabyara iwacu ubuzima bwo mu rugo ndabizi nubwo mfite umugabo angira inama yo gusubira mu rugo angira inama y'ukuntu nakwitwara imbere y'umugabo mu gihe turi kumwe tutari kumwe cyose tube turi kumwe kandi inama yagiye angira narazubahirije mbona ko ibintu yambwiraga ari ukuri akubwiye ko usubira mu rugo kandi warahahunze icyo wacyakiriye ubwo amaze kubimbwira yabinyumvishije nkumva sindi kubyakira nakwicyuza mama amahane yagiraga n'iki ndamubwira ati ntugire ikibazo nzaguherekeza tujyane nimba wumva nta buryo wabinyuzamo njye mbivuge nk'umubyeyi ariko ibyaba byiza ni uko wagenda ukegera mama wawe ukabimubwira si umutinyi noneho wabona byanze wampamagara ukagaruka hano nta kibazo ubwo uwo munsi yampaye itike yaranampembye ndataha njya mu rugo ntabwo mama nagezeho ngo mpite mbimubwira nanamubwira ati gusa sinendi ku ishuri mbwira ko nigiriye mu kazi ko mu rugo mubwiza ukuri yambaza impamvu namubwira ati niba ukubwiye n'impuguka bigeze nijoro nka saa moya tumaze kurya yari yatashye mbwira mama ati ariko ndagushaka nubwo wari ugiye kuryama twabanza tukaganira nambwira ati sucyo nshakira ni amahoro ndamubwira ati wenda kuri wowe bishobora kutaza kukugwa amahoro ariko kuri njye ndumva ari amahoro tise birababaje cyangwa birashimishije nambwira ati mbere yawe birababaje hano kuri njye ntabwo binshimishije nanjye kuri njye birababaje mama ntabwo yambereye umubyeyi mubi yaraje aranyumva ndabimubwira mbona arabyakiye ambaza nyine umuhungu twabyaranye ndamubwira kuko n'undi yajyaga aza mu rugo mbere hose arambwira ati reka nta kibazo buri mwana hano mu rugo nta kintu bitwaye ariko kubimubwira wari ufite ubwoba nari mfite ubwoba numvaga nyine atari bubyakire ubwo ngubwo mvuga ati wenda leta ntuka arambwira ati vana byo ari byanati bibi imyendaro ni iki sanga uwaguteye inda ntabwo ibyo byose yabivuze yarabyakiye ubwo antenda nakageza kunsura nkabona umubyara abyishimiye nta kibazo igihe cyo kubyara umuhungu indari igeze mu mezi umunani icyenda iri hafi kuvuka nta kintu cyo kuvuga mwenda ngo arampa cy'imyenda cy'iki gusa amafaranga nari narakoreye nari naragiye nyabika mvuga ati nimba n'igihe kigeze n'ubundi nzayaha mama agenda agura imyenda mama arambwira ati se kuriya muhungu nabonaga atari umwana mubi nkaba mbona nta kintu yo kukumarira ubona ibintu bizagenda gute bwashize iminsi umuhungu arampamagara tuze duhure nyabugogo nkubwire umuhungu arampamagara ampereza igikapu kubw'amahirwe ntabwo nese nkifungura nageze mu rugo turaransangamo imyenda y'umwana ibintu byose yabikoze njya kubyara banyitayeho mabukoraza areba umwana mbona arabyishimiye nanjye numva ndishimye nyine muri njyewe niyo mpamvu mbwira urubyiruko ngo
nikihe bakumva ngo watwaye inda ngo bikubane ikibazo umve kuri gicibwa mu muryango wegerageza uhe icyizere muri wowe nawe ubwe umve ko ibibaye nundi wese byamuba atare wanyuma gusangiye maze kumenya ko ntwite wanda yitwe n'ukuntu nitwaragamo ntaga ari mu byose bintungura cyane gusa navuze ati te n'ukuntu nitwaraga ntibitunguranye ngo navuze ati su inda nyikuremo nkora iki nta nkibaza ati ni nyikuramo ndajyana nacyo niyo ndanga kuvamo biye ngombwa ko njya kwa muganga usange buri wese arambonye kandi ngiye gukora ikibi nkora ati ni nyikuramo n'undi nditwa umugore mitana terekana yemere nyitware n'ubundi nabikoze mbikunze ntago kujya kugarama mu byara ibyo bizananira ubwo nk'abagenzanye bwambwaga turi ikigo giye kuremo nkabima amatwi gusa nk'abakobwa twenda akayikuramo nababwira ko babahemutse atari na byiza bagomba kubyara ni wanabaho nabo umwaka umwe ariko undi mwaka haza ibyishimo nyuma y'ibyo byose abaturanyi bitewe n'ukuntu bari banze nari nimeye nk'umusazi biraho kuko wanaga ninda sinayihishaga numvaga nisanzuye babona ko atari ntubingwiririye nabo babashaga kumva hafi bakampumuriza gusa nyine muri famiye bambwaga ati ni ukuri wari waranatinze kwa kundi abagutega iminsi ati runaka ibi n'ibi ntabwo ari ibintu byabatunga cyangwa ngo bibababaze ahubwo baravuze ati kuko utanayikuyemo nabyo byadushimisha hari igikorwa ukoze kiruta bamwe bashyira muri wese ntabwo twagutana umuryango niwe wambaye hafi yego ubwo natashye dusanga ni imyenda y'umwana ubwo urabyumva n'umubyeyi rero natangira kwikizera akaba ati uyu niwe mugabo iki akagira ukuntu agutoza kumwitwaraho imbere ye ubwo tuvuye kwa muganga nabyare hariya kwa padiri Gikondo kandi mu rugo ni hariya nyine ku Kamonyi ubwo uwo mugabo uzi ati njye ndatana n'umugore wanjye mama mbwateona umuntu umaze iminsi abyaye kumwitaho ni ibintu biba bigoye we mu mpe mwiteye icyumweru kimwe nama gusohoka mu nzu nta kibazo uzaza umutware ubwo tujya mu rugo muri iyo minsi nari mbayeho neza nta kibazo icyo cyumweru cyarashize umugabo araza arantwara muri ayo mezi atatu nababwiye kuba nashwana nayo nabari mu bwana abantu bakujya mu matwi n'abandi bagore gutyo ubwo umugabo yavuye ku kazi aje agize ngo aravuze mba ndivumbuye mba ndazina ngo ati ndatashye agira ngo wenda ni ibintu by'imikino yaraje kwa kundi umugabo wasanga nayo natetse ndabyumva nayo mu mafuti ndashiriza ndi kumwe n'andi bagore twicaye ati njye si gukora umurimo urangize nimbe no kwicara abagore nta cyiza cyabo nta bizima muganira sibye kukoshya iyo uteka bigashya ariko bike atona ibintu burimo nuko utazi ukuntu biba byavanye umuntu kwikorera ubwo mbanamubwira ubwo urankyuriye n'iki mba ndivumbuye niko gutaha nageze mu rugo mama arambaza ati n'umugabo mupfuye iki mama namubwije ukuri sinamubeshye aransika bati ni ubwana gusa ahite n'ukuntu umugabo namubonye n'intwari wenda azagaruka sinzi ko mama naranyigisha ngira inama hashize igihe nyine umugabo nawe araza asaba imbazi nk'umuryango kuko yavuze gutyo yishyiraho ikosa turasubirana kugeza n'ubu nyine turacyari kumwe nari mfite imyaka 20 yego urumva nanjye namusabye imbabazi nyine turabyirengagiza ibyishimo bigaruka mu muryango b'abagore nabo ubwo nagiye mbirinda gake gake yambwira ati wenda nkubwire nakumva ate ntubyerekeranye nkahita mbwira ati ntago mpari nkikomereza ibyanjye ubwo narangizaga imirimo nahitaga nkarankigira mu buriri nkaryama kugira ngo hatagira ibintu byaza gutuma wenda ndakara cyangwa mbonaho irindi kosa ubwo nyine none n'isaha turacyari kumwe nuko tubanyeho dufitanye umwana umwe yagize imyaka 2 yego ariko tumeranye neza nta kibazo hari umwana w'umukobwa warabitewe inda iri joro cyangwa muri iki cyumweru akamenya ko atwite yego nk'umwana w'umukobwa wenda ari utwaye iyo nda cyangwa bamenye uko atwite agomba kwiha icyizere muri we ntiyihebe akegera ababyeyi akabibabwira kandi ikindi akirinda kubona yajya mu bandi bagabo kuko ukuntu umuhungu agutera inda nta mikoro aba afite akaba yaterekamo ndetse uyu mugore aba ari iwabo nanjye ni porogaramu nshaka ubuzima ejo nanamutunga
bikangombwa ko umubera umwana mwiza ntube wakigira inda ukagira n'umuryango urano wabo umuhungu bakubonye imyitwarire mibi ne bamushyiramo kode ikintu namubwira nicara tuza afasha umubyeyi we mu bushobozi bwabo bafite ategereze nimba umuhungu azamujyana si cyata azamujyana nabyeye mubwira kandi aye ko ngombwa ko n'uwo muhungu atamutunga ubwo ndase abaye nk'umwana amuteganyirije ariko igihe kirajyana akabonuwe ariko icyambe no kwesha agaciro yego ubundi niki cyagituma umukobwa ashobora guterwa inda atarashaka kiri wawe ngo nariye ikintu mbona cyatuma umukobwa atwara inda atarashaka kiri wabo cyane cyane bituruka ku buzima bw'ubukene nanone ikindi nabona abakobwa tugira amakupure mabi inshuti mbi niko nabivuga ugasanga ndu mwana buri wababona buri kimwe nta kintu n'iki na kimwe abuze kwa kuyita turi ku ishuri hari abana benshi tugenda duhura nabo bafite ingeso zigiye zitandukanye ugasanga wenda ni kirara n'indaya turajyanye tunywe izo nzoga asambwa ati tujyane gusura sheri wanje ona kuvuga ni business aba gufite so uko abagiye ari sheri mwagiye gatako ati genda muzana icyo kunywa akabasigana uwo munsi hari ibyo muvugana mu gaciringa ubwa kabiri ukijyanayo ariko mufite indi nzira yo ndi muntu wabibanyujijemo ni usanga zangiso ziri kuva bikaba ngombwa ko babana guterame bagutera iyo nda yego kimwe nuko wahura n'umuhungu ukumva uramukunze tena icyo wagiye nko mu kabari akaba yagucyura wenda mutanakundana niho ndumva ngo kanaka yanzinda n'uburyo amwigaragarije akaba yagutera iyo none akavuga tena twahuriye mu kabari gendane n'abandi uyishyiraho si njye wa mbere twe duhuye nabyo ni ibintu bishoboka agakingirizo rero urubyiruko ntago rugakunda nicyo kintu namaze kubona bamwe karabangamira kandi ukuntu ubu bikoze bwa mbere ukabwira umuhungu ati dukoresha agakingirizo akanakaguka gafunguka kamwiyambikira ariko mu kurangiza kuba kakwereka ko ntako yakoresheje ko ntago wamenya ngo ukambaye biba bimeze ute cyangwa atakambaye biba bimeze ute yego nabyo bikaba byatera izindi ngaruka mu mwaka ugahita wenda tuyikuremo nabyo ukabyanga bati nimba ubyanze nta kintu nzigera nkufasha umuhungu bikaba ngombwa ko yigendera cyangwa akanahaguma ko ntagiye ikindi kintu agufasha kujya binabaho gushobora gushyira umwana ku mugabo utari uwe nanone aho hantu ukuntu iyo abakobwa tugereka inda ku bagabo urabona mfite kuba ku munsi ndyamana n'abagabo batatu cyangwa se bane nibo baba babiri muri abo bagabo rero ntabwo umenya uwanteye inda ubwo bigenze gutyo buri wese mubwira ko mutwitiye umfashije akamfasha utamfashije nawe akaba yabireka ariko ubwo hagati aho umwana afite papa we kuko ntabwo wapfa kuberwa papa w'umwana kuko kumwe iyo umwana avutse hari igihe ubasha kubona se kati yirasa na runaka no mu muryango kwa runaka ukagenda kuri icyo kintu gusa bigira ingaruka nyinshi kuba umwana afite ba papa we batandukanye cyo nabona papa w'umwana bimenye ne bimutera ihungabana kati uwo mwana si uwanjye ni uwa runaka urugero hari umumeri duturanye ibyo bintu bijya bimubaho umwana we afite ba papa be bari batatu nuko ati papa wa mbere yarapfuye abwira umwana ati rero uri upfuye niwe papa wawe wa nyawe ariko akaba afite undi mugabo babanaga akamubwira ko ari we mwana we nuko ati umwana ni we umurera naho umugabo niwe wundi afite akamubwira ati turane papa wawe ubwo urumva umwana niwe bimugiraho ikibazo ubwo twe twicabwira mama ati mama ko igihe cyo kwiga kigeze ntangiye kwaka amakayi ukavuga ko mfite ba papa bangahe kandi bapfa ari wa nyawe ndamenya mbigenze ute mvuga ati jya hariya nuva yo uzajya hano gusa wumva ko umwana afite umwana akavuga ati umunsi umwe babimenye bizagenda ute ubwo rero ikintu nabagira inama urubyiruko menya kuvuga ati nimba ari uyu niwe mugabo wanjye se cyo niwe muhungu niwe turyamanye njya numva kera ababyeyi bajyaga batubwira ngo ukirigiswe na benshi ntamenye uwamusekeje uvuga ati nimba n'ibyo bibazo ngiye guhura nabyo uyu mutego nguyemo ni runaka ntabwo nabo nakishima kuba urubyiruko tuvuga ngo ndyamanye n'uyu mugabo ejo mpuye n'uyu ntagaba ari byo umesakamo yego ngaho dusoze tugira inama aba bagabo usanga bari gutera abana abandi amata ikindi nabwira abagabo nabo abona muri bino bihe abagabo bakuze nabo bari kwibasira urubyiruko
n'inkumuntu w'umupapa agafata umwana w'imyaka 14 15 akamushukisha amafaranga kugira ngo baryamane nabyo ndumva ari ibintu leta kagiye kurikirana bakareba impamvu uwo mwana atewe inda n'icyabiteye mbere yo kuvuga ngo wenda runaka ngo nafunga nimba uri umuntu w'umupapa umwana akakubwira ikibazo ntibamufashamo ugahita umubwira ati mpa ku gitsina turyamane ndumva atari ibintu byumvikana nanone ku rubyiruko ikintu twakirinda nimba uwo mugabo umubwira ati ro papa mfasha gutya akakubwira ati mpa ruswa y'igitsina ndumva nabyo wabivuga kugira ngo bibashe kuba byagabanya gutebwa inda by'abangavu urakoze ikindi nabwira ababyeyi nabo hari ukuntu ababyeyi batajya begera abana b'abakobwa ngo ye bagiye inama kuko ufite nk'umubyeyi ari wa mubyeyi wari uguhoza ku nkeke agucyurira inyuro zidashira wenda abona ufite ikosa ntabe kubwira ati mwana wanjye ahantu uri kugenda nabi ibi bintu bireke ni inzira mbi nta kintu byazakugezaho ahubwo ugasanga umubyeyi yagutereranye nabyo ni ibintu bigira ikibazo mu rubyiruko nk'ubu ngubu ufite umubyeyi ni urugero mu gitondo arabyuka yigendera ntiyita ku buzima bw'abana ntazi ngo mwarayute ntazi ngo mwiriwe ute ni umusinzi wo mu kabari ubwo na papa we ni uko nta burere uzigera ubona n'undi nawe uzakurumva ko ubuzima ari bwa bundi ikintu nashishikariza ababyeyi cyane cyane ni ukwicaza n'abakobwa cyangwa se abahungu bakabagira inama ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndumva ari yego.